ariko vie iyo uje tutunyamabonda aho ngaho ubuzi ko tutari buje wakavyo kiri umusore waratari gabanyizo sipurisha umuze ngire nimba tujya cyatutaje umva shanga ubwire uzibe nutibe uzajya amavya yawe ariko nyakugiye bikujyajyata mu bwonko we iwe niwe umuco utoza abana ba sha nakaba tuje by'ubwenge ariko nasemo nimbwa z'imisega mutabishobora sha nimba turi nimbwa z'imisega kwavutse kumera umwanzizi zigusenza kandi nibyo koko nyana ni yamwe ushatse kuvuga icyo ubwo shatse kuvuga ko ubusega n'ubuga dufiteho tubukomora ariko mwana we niba atari ibanga mwe kumora kurenda ariko rayo nange nkabikeka mba mbona ufite urasoso nk'urwimbwa ariko papa warize yego wigeze wiga isomo bitaga biology cyane rwose none se iryo somo nimba waragize ukaba waranariminujemo ye inkibyari iki inkibyari nka usubije neza cyane nk'umuntu wize inkibyari ihene kabyari ihene inama ikabyari inama ubwimbwa ibwagura iki utiriwe sumbaza ubusa wiraza inyanza uwo nubyumva ibwagura imbwa ubwo rero ndumva muri make niriwe nigo ahubwo bwacu n'ubusega tubukomora naho ngaho nahana yewe uso umusore fite n'umusazi nefite reka shamuze nge ndu umusore w'umusizi usiga basaza basiganuza ibisigo byasizwe na basogokuru aha wajyanyiragonga imwe gahinga yakutse ku munwa ariko muze wasanga iyo nyiragonga uvuga yaro rutsuri umusore ikagusigira ibisigisigi by'ubusaza bikakumyora umusatsi ugasigarana uruhara ukurwo ruhari yaba uru rwobwo nako tuba turufite ibyo byihoreye jiyanze nane gibike nzika wana ariko uyu si umusaza nuwa viziyo koko ariko muze uzi ko wasanga warayobye ikinyejana wazajemo ukaza mbere yacyo reka shaji nasanze viziyo bamuze yaterewane ne mitamo kwideparasa muri junior generation ariko muze ko numva wihaye imvugo z'amaniga nawe usigaye uri iniga kire bikwame bana ahubwo se waneza kwa kadeshire kawe majya kwisurira cyane ewe abasaza bari abakera naho abo bo sinzi uko nabita ariko sinagwa ipanaro yanjye da nega yanjye niza gucya ngo bana oh no ariko muze nungutse agatekerezo ahubwo nimba ugiye gufata ibyo byana ntanjye twajyana ukashiturira icyana dore ko nubundi ifuri igenda nkasa ariko ubuke kugira ngo amaniga ibyo si ibyo mbwiriza umusaza kwagiye aho oh no what vie uno no twagenda yo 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 trace yo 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 rap boy rap killer yo you already know ngana mwizukuye cup Red lips, baby like a lollipop pop. Maso yiwe yo yakuma muri top Naja hondi chandi paratura chane gira chop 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 Man hot kuma jambo ndiye melango turi kapo Kumbe mawe rifti ni chaye muri Yo, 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 yo Vie, ndabona tutaja guteri tumukobwa ufite urujangwe ribyinshi nanjye ndo naki ikomereza ha nanjye cha buri muntu ajya gushakisha yo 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 uzi yanjye kari urwembe uzi ubugi fite umva rahate gikobwa va kubasaza nkaba ngaba barakerebwe niba abandi bagutera ingeso ugasanga bikuviriyemo kanse none se basore muri kwivuga imyato ko muvuga nk'abaje gusaba akazi twaje gusaba akazi muko nabivuga hata muko uyu musaza nabikubwiye ko yashigishwe n'uruharu uyu ngo arashaje yashaje kera n'ubu yumva ibigambo avuka mubyo twakubwiye wumvishemo akazi ahubwo wende icyo navugaga nyine navugaga ni waza tukijyanira hano tugasangira kana kabiri kangahe se nje nsangira nawe umva sha bebe gakundo gashaje ruko ryoshye bi umva rata muko rekana no musaza ubu ngubi yewe yatoye uruhumo ariko yaje iracyari vierish n'ikimenye ime aracyariho na gafirime he rata muko warakubeshya usangira ugiye kubwiraga ni gukiya wa wese muze ibyo bishatse kuvuga iki umva kana gatumbwira ashaka kuvuga akashaka kuvye wanyarutwe we ibyo bigambo byarororo inyuguti za rori kuzana wo karongorongo ibirayi we urajuramvundiye yaka ibintu byo kurongo ibyo bigambo nk'ibyo ngibyo urimo urabivuga uvugishwa ni tugiye kugenda wanyara kuzana ibintu by'ibigambo imbere y'umwana nkuri ndagucisha menshi utambwira ngo uri vi
Varata moko, nu kite cu ziua sasa. Noi o nasa cu iar guai. Viar guai, iar guai. Sine jumul de tumu cu eu cu amu gangu. Imu sa azuri eva dore. Are cu nine nu kite cu ziua sasa. Uri aroto nu banje cu muhu gura mo. O na nine aji indiri. Cu serata moko, dusuire mo kagani loca. Ahu obgam ne se mura wasaz. Uvun de bjebi gamba mo vuga ne bjeba anu vazima. Imu sasa noi. Na kuhoi, kese turi bazimu. Muzuko bimeze, mwese muri abasazi. Basazi banje ngiye kubaha ikizamini. Mwana wa, kana kanyogwe kanje hata mukombaza. Niko musore, yewe, nako muze ufite imyaka ingahe? Umva ngubaze mwana. Haja ufite imyaka ingahe? Ari ukufite 78 kandi hashize undi mwaka bishobora kuba ari nka 79. Warata mukoko, ndo musaza bujigije. Ufite imyaka? What? Haya mwana afite imyaka ingahe? Kwa shaka kawa. Ngo 79 agisaza. Sheri 79 wayumvije. Okay, uzikuni kizamini kimeze soma noneho. Ashe burushet. Kane kirahurama. Bacama kuyapa. Ye mukunda bona urashya nk'umuguruka asoza kugusoba. Reka nigende. Se mwana, urashyagirageza wowe. Muze genda cyakotana, kiretse nami ikindi kizamini. Naho kumusoma byo. Ibyo ni ibintu byanjye. Muko musome. Mvana imbere urwo rujomori wa mutubu. None se muko nagura ubumi ikizamini nk'icyamuze, asangura ubumi cyo mu buriri. Mageze vuba ahubwo se ngakuramo icyaha. Umva rero musore, kura amabya mu isaho. Ibyo ntabwo byakunda byapfunga nka Diarra. Ariko ibyo binagaze narinzi ko byose birimo, none ibyo byawutangiye kubikuramo narinzi ko ari ibyo byanyaba. Byaka kubera ibyanyabyo rero, byose byabaye bipfabusa kuko ibyo byose ni iby'ibigoryi. Ariko baby zo nazo nyine wampaye nanjye amahitamo amweya. Kwereka icyo nshoboye maze nkabijyamo byawe nyine byose byose nkabisaka nkagusaka n'ibisasu gukorera nyine nanjye nkakwereka icyo nshoboye ariko. Okay, buriya icyo umwana asabye uramuha, ngayishimisha. Nyaguso musome nariwe cyangwa ugasoma igikoma gishushe, mushiki wanjye niwe basoma, ngiye kugukorera iby'umuvomyi yahuye nabyo kwirira. Muvandi wambabariye ko nazongera gusomana, sinaruhuka naraguhanya n'ubutaka.